Dufatanye, kuko bashyize hamwe, abishyize hamwe nta kibananira. Ndebe ko twatirimura uyu mugore aha ngaha. Mama nyabo jajya. Sijya nkunda iryo zina. Mama Ibura, ndagasumba uko ndeshya uriya muntu, ntabwo namuhemukira. Oya se mwana wa. Oya rwose do. Uraganira se? Ntabwo ndi kuganira. Urumva dusigaye dukundana, ariko ibyo bintu bindi nabyo reka n'abandi tubakunde. Reka ibyo bintu byo kwangana tubivane mu nzira. Uriya muntu arakubaha, agira umutima mwiza. Uzi ko ariwe wanyibukije ko uri burya utu tuntu? Kubera iki umuntu aba akubwiye gutyo ntusubize nk'uko mbishaka koko? Reka, ntabwo wazajya uhora wumva ibintu ushaka gusa. Ariko se ubundi ushaka agiye ko mbigenza gute? Urumva ushaka ko ibyo bintu bigufashamo iki? Umwana wanjye, akari ku mutima kababaje umuntu, ubwo ngubwo bukwiriye rwose, kandi ntabwo. Ushaka ko ngufasha gute nyine? Nyine ave muri uru rugo, nicyo nshaka. Hama njyewe mbifite, urumva njyewe nabigiramo uruhe ruhare? Ibyo ko ari ibyanyu, ngiye hano ko ndi umukozi, ngiye ngufasha iki? Umuhungu wanjye yataha, ibyo mvuze mugerekeraho, mubeshyera, nawe ukabishimangira. Hakuze uko mu ijoro habayo Imana yazaduha. Oya, ntacyo yazadutwara kandi turi mu kuri. Imana se muraturanye? Ntacyo nuko nta kuri kurimo. Urumva uvuze ko ari ukumugerekera. Nyine ukaba umufana, nyine nanjye ukamfana, nyine ugashimangira. Si uko nareze da. Reka njye kwitekera, ibyo ni ibyanyu.